cyane tugiye kuba tugarukaho, turebera hamwe ese bimeze bite, amakuru aryoshye kabisa ya Rayon Sport tuba tugiye gusesengura. Abafana ba Rayon Sport, nimube hafi, mwegerane, mukanda subscribe, mukanda like, mukakora comment, mumbwira muti bimeze bite. Rayon Sport, nibyo, phase aller irakomeye, ariko Rayon Sport mu kwezi kwa mbere ese cyangwa se muri phase retour ishobora kuba izaba ikomeye kurushaho, kuko Rayon Sport harimo amakuru meza cyane. Ndagira ngo mbabwire ngo Rayon Sport mu kwezi kwa mbere hazaza nimero 6 witwa umusore ukina nimero 6 w'Umunyakameroni ukomeye cyane, uzasimbura Majaliwa, azaza challenginga Kanamugire nyuma y'uko Majaliwa agiye no gusubira mu bitaro ngo bitameze neza. Rayon Sport kabisa yahise izana nimero 6 ukomeye cyane. Uyu ni umusore aho hari 2019 yaragiye kwerekeza muri ekipe ya Paris Saint-Germain, ariko aho yagiye kuva muri académie muri Cameroon biza kwanga. Uyu ni umusore ukomeye cyane, imyaka 27, ibiro ni afite metero 1 na 92 kabisa. Urumva ko ari urwego, urumva ko bikomeye cyane. Ndagira mbabwire ngo Rayon Sport ubwo na Maripangu nuko azayiyongeraho, urumva ko ari inkuru iryoshye cyane. Ngira ngo Rayon Sport izaba ibonye icyo bita hagati mu kibuga hagiye kuba noneho secure kabisa, ubona ko bigiye kugenda neza. Afata médiane y'uwo Christian Maya wo mu nimero 6, akaba yitwa Christian Maya kabisa, akaba azaza gutanga challenge kuri nimero 6 kabisa, nimba mbyibutse neza, kuko Majaliwa ntago yitwara neza.